nta kindi kirimo kuvugwa uretse kwibaza aho Rayon Sport iri gukura amafaranga. Ese Rayon Sport benshi bari kwitera amabuye, gusa benshi mu bakunzi ba Rayon Sport n'ubundi baravuga ko nta byacitse. Abanga Rayon Sport bati Rayon Sport yabuze yo guhemba ni gute gusinyisha abakinnyi bashya, mu gihe abandi bari kuvuga bati Rayon Sport yacu ihoreho, ubuyobozi buriho bugumeho. Abafana bo ntibatinzwa no kwemera gato, bahita bemera koko. Ariko nawe uzemera umuntu ufite ibimenyetso kuruta uko wakizera amagambo nta bikorwa. Kuri ubu Murenzi Abdallah wahoze ari meya w'akarere ka Nyanza, yakoze muri Ferwasi, yakoze ahantu henshi, kuri ubu niyo inzu wakiho y'amezi 3. Amakuru ava kure cyane mindane nuko nubundi bahawe andi mezi 3 y'inyongera. Gusa bareye bo ntaje babwiye, icyo bashaka bwo no kubona Murenzi Abdallah abaye umuyobozi, kubera ko ibyananiye abandi muri Rayon Sport byo guhuza ubuyobozi bwa Rayon Sport. Rayon Sport itandukanye n'andi makipe, uvuye ku buyobozi ahita gishyamba. Kugishyamba mvuga no kujya inyuma y'ikipe, bityo bigasa nk'ayiteye umugongo. Gusa icyo cyarananiye abariyo n'umuntu bahuza byari bigoranye. Rayon Sport gusinyisha ubudasiba abakinnyi 6 bariteguye cyane. Rayon Sport n'ikipe y'abari n'abategarugori yayo yasinyisha abakinnyi 2. Ese amafaranga ari kuvahe? Rayon Sport ishaka ibi bikombe, nyamara ntabwo bizatinda cyane. Ubwiza ukuri ni mu minsi mike, itariki 10 ni kuwa 6. Uyu azaba ari umuriro kotera kure. Hazaba iki? Ku itariki 10 z'ukwezi kwa mbere mwaka 2026 isa 12 n'igice, Stade Amahoro izaba yaka ubururu n'umweru, umukara n'umweru. Ubururu n'umweru ni ikipe ya Rayon Sport gikundiro isaro ry'Inyanza. APR FC Gitigiro, ikipe ikomeye ifite ibikombe byinshi muri shampiyona y'u Rwanda. Rayon nibyitayeho ati twatsinzwe ibitego 3 gushize, gusa abakinnyi twe dufite bari ntagereranwa cyangwa se bari mbarwa. Aba barabakinnyi badakwiye ko bagereranywa n'aba ikipe ya APR FC. APR FC mu gutuza cyane. Ese iri gutegura ibiki? Mu kanya gato nayo ndabigarukaho. Reka mbanze nkwibutse gatoya, Rayon Sport abakinnyi maze gusinyisha n'abakinnyi bakomeye n'abakinnyi beza. Yasinyishe umuzamu Olivier Kwizera, warabibonye imyitozo ikomeye yakoze ku mugoroba, yemeje ko ari umuzamu wari ukwiye gusinyishwa. Parade, amashoti akomeye. Reka nkubwira akantu gato, Rayon Sport kuri bifite abazamu 4. Ati biteye gute rero? Ifite Yves umwana w'ikipe ya Rayon Sport yizamuriye, umusore muremure ufite metero 2 zirenga. Uyu ni umuzamu mwiza ari kukiri muto. Bafite Bafak Nzira, umunyakongo Brazzaville wakinye muri APR FC. Uyu muri buku mwaka ushize kuri Rayon Day niwe wari umushitsi mukuru, cyangwa se niwe wari secret cyangwa se umukinnyi w'ibanga. Mwamaze kubimenyera kuri Rayon Day buri munsi Rayon Sport itegura umukinnyi w'ibanga. Uyu mukinnyi w'ibanga agomba kuba atandukanye n'abakinnyi mwari mufite uko byagenda kose. Nyuma Pave Nzira bafite umuzamu n'ubundi yitwa nde Idrissa Koyate, uyu munyamari. Ese Idrissa Koyate we byagenze bite? Uyu nawe arahari. Mu minsi ishize ubwo Rayon Sport yatsindaga ikipe ya AS Muhanga ibitego 2-0, byatsinzwe na Tony Kitoga ndetse na Cindy Port Jesus. Byagenze bite kugira ngo mwisange mu izamu hagarutsemo Yves? Byari byagenze bite? Nuko umutoza Bruno Ferri akigera mu ikipe ya Rayon Sport yatishimwe umuzamu muzagenda. Biza kugenda gute? Byaje kugenda nabi. Kubera iki? Impamvu nayo uraza kuyimenya. Ariko reka nkubwira akantu kamwe. Uyu Bruno Ferri akimenya ko harimo umuzamu muzagenda, yabonye nta kundi umuzamu ugomba kugenda ari Pave Nzira. Bityo rero byahise bituma Rayon Sport umukino yari igiye gucana AS Muhanga ihindura ibitekerezo. Uyu mutoza ni umuhanga, yaravuze ngo nta mpamvu yo gukinisha abakinnyi mbona bazagenda kandi hari abakinnyi bazaguma hano, ahubwo reka amahirwe bazaguma hano. Ko mwagiye kubona umuntu Yves ajemo, Tony Kitoga arimo, abakinnyi benshi batandukanye barimo, ariko nimugeze mubona Adama Bagayoko, nimugeze mubona Sefu, nimugeze mubona Prince Musore, kubera ko abakinnyi bose bari mu biganiro byo kuba basohoka mu ikipe ya Rayon Sport. Nimugeze mubona Rivalido cyangwa se Abdelaziz.
Rayon Sport n'ubundi yamenyesha itangazamakuru kuri yuko yasinyisha umukinnyi witwa Ben Aziz Dao w'umunya Burkina Faso ukinisha akaguru k'ibumoso. Uyu mugabo yavutse ku itariki ya 8 z'ukwezi kwa gatandatu umwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda 1999 afite metero 1.80. Amakuru ahari nuko uyu mugabo mbere yuko aza mu ikipe ya Rayon Sport yavuganye na Sheikh Jibril Ouattara wo mu ikipe ya PRC. Sheikh Jibril Ouattara nta kindi yakoze uretse kumubwira ngo iyo kipe ni inyabigwi niyo tuba duhanganye, nituma dusinzira na gato, iyo tuyitsinze tumeze nk'abatwaye igikombe. Abaza n'uwitwa William Dogwimeri nawe bigeze guhura muri test, ati nawe uyu ni umukinnyi mwiza, byose bituma aza gusinya Rayon Sport igitaraganya. Rayon Sport kandi mu buryo butunguranye mu ibanga rikomeye isinyisha mu Kongo Kinshasa witwa Ramadan Chibanga Chilembi. Uyu arakomeye cyane, gusa no defenseri yavuze ku itariki 21 z'ukwezi kwa gatatu mwaka wa 2002. Uyu aracyari muto, tuzaba tureba ibye. Gusa si we wenyine gusa yasinyisha witwa Bienvenu Joachim Virgin umunyabeni umwataka. Ese koko byari byiza? Nawe akinisha akaguru k'imoso, afite metero 1.83. Uyu mugabo yavutse ku itariki 23 z'ukwezi kwa gatandatu mwaka wa 2003. We ni muto, iyo namurebye ubona ari umuhanga pe. Amakipe anyuzemo ni menshi, gusa sabo gusa. Uribuka ko mbere Rayon Sport yasinyisha witwa Kitoko Fiso Pizarro umunyakongo Kinshasa. Gusa uyu i Burundi niba bamuzi ni sereri Burundi. Kubera iki? Uyu mugabo i Burundi yakoze ibitandukanye n'ibyo abandi bakeka, usibye gutsinda ibitego gusa, ariko wibuka kandi 60 tipike. Uyu Burundi burifuza kwa bwene gihugu agakina ikipe y'igihugu y'u Burundi intamba ku rugamba. Rayon Sport iri mu ngamba. Ese koko ikipe iri mu ngamba nkuko n'ubundi babivuga? Rayon Sport yiteguye intambara, yiteguye guhangana. Ese koko urabona yiteguye guhangana? Yego, iriteguye. Gusa si wenyine. Yasinyishe n'uwitwa Yannick Bangala Litombo, muzee wa kazi. Uyu ni mubi cyane. Amaderbi. Uyu mugabo akina ikipe ya Young Africa aba MVP, akina ikipe ya Azam aba MVP muri Tanzania, akina ikipe ya Vita Club. Uyu mugabo ari kumwe na Kongo ya 2016. Ubwo ndavuga cyane. Uyu mugabo yamaga mu makipe y'igihugu inshuro nyinshi, ariko Rayon Sport n'iki kiri kwifasha kuri ubu. Abamwe bakeka yuko hari amafaranga yaturutse mu nzego zitazwi arimo gufata ikipe ya Rayon Sport. Uko byavuzwe ibi sibyo, ahubwo Rayon Sport yapanze umushinga uteye gutya. Rayon Sport ishaka kuzatsinda imikino yose, niyo mpamvu mubona haba mu bagabo no mu bari n'abategarugori iri kongeramo imbaraga. Gusa Rayon Sport uko bivugwa ko nubwo Faringanya hageze, gusa Bruno Ferry nk'umutoza ukomeye yavuze ko we nubwo Faringanya ari umukinnyi mwiza mu byo yabonye, gusa nizera neza kazava mu mvune akiri umukinnyi mwiza. Avuga ko bikunze bitatungurwa no kubona Rayon Sport isinyisha undi mukinnyi w'umwataka mwiza warusanzwe gukina. Avuga ko yatoje mu karere iby'akarere arabizi. Aravuga ko kandi Rayon Sport ikeneye umuriro wo kotera kure kubera yuko ari ikipe igomba kubikomeye. Imyitozo ibiri ifunguye igiye gukora indi myitozo ifunze kugeza ku munsi wa gatandatu. Nta muntu usajya kubona imyitozo ya Rayon Sport. Imyitozo nyuma mwabonye ni yejo, amashoti akomeye Kwizera Olivier yapanguruye cyangwa se yakuyemo. Nyamara ni byinshi. Hano ushaka kwamamariza ibikorwa bya siporo udomagaye kuri nimero yacu cyangwa wanditse muri comment ukadusangiza abandi. Biroroshye cyane. Ni Big Host TV Rwanda, urimo kudufollowinga ku mbuga nkoranyambaga zacu. Ukore subscribe hano, ukandura like, unadusharinga udusangiza abandi. Rayon Sport yo ni byinshi biri kuvugwa. Ese kubera icyo ubundi abantu benshi bakomeje gutera amabuye ya Rayon Sport? Nyamara Rayon Sport ibiko kwidahagaze neza, ifite amanota 28. Amanota 28 mu mikino 15 ni amanota make cyane. Mu mikino 14 kubera ko aracyafite ikirane w'umukino wa 15. Rayon Sport ni gake bibaye ikisanga ku mwanya wa gatandatu muri fazare. Gusa fazare turikuze ko bizahinduka. Rayon Sport ya fazare iri ntoya cyane, gusa igiye gukina derby nibura byoroshye, kubera ko urabye ikipe yabanjemo mu kibuga ikina na AS Muhanga nawe wakibaza. Mwizamu harimo Yves, kabiri harimo Senmogo Ali Omar, gatatu harimo Ganijuru Eri, mutima defense harimo Emery na Fabrice. Byonyine urumva muri defense ndetse n'abazamu
y'abanyarwanda gusa. Ibi ni byo umutoza yashakaga. Yashaka kureba mu bakinnyi 11 ashaka gutoranya hivuganjemo abanyarwanda ese batsinda koko. Barabimukoreye. Byari ibitego 2 batsinze AS Muhanga, Dominic Toga n'igitego cya Cindy Paul. Reka tuve muri defense yo mu kibuga hagati. Mu kibuga hagati harimo Aimable Narindwa, nawe ni umukinnyi wa Rayon Sport, nawe ni umunyarwanda. Imbere hari Fisto ndetse na Tambwe Gloire. Fisto nawe ni umunyarwanda. Umbarira abanyarwanda, umbarira n'abanyamahanga barimo. Uruhande rumwe rwariho Cindy Paul, urundi roho Tony Kitoga, Asmani ari kwataka. Nawe umbarira abanyarwanda. Bara abanyarwanda benshi pe ugereranyije n'izindi ya sport zabayeho. Abanyarwanda 8 mu kibuga bari benshi. Nawe bumve abanyarwanda 8 kandi abanyamahanga ari bagomba kuba 8. Urumva ko ikipe yiganjemo yashatse gukoresha bamwe mu bakinnyi abona ko bazasigara. Abazirukanwa yabashize ku ruhande. Kubera ko namwize mubona umuzamu Pavenzira. Pavenzira bamukojeje byo kugenda akabyanga. Gusa biragoranye. Ariko nubwo bigoranye bizakemuka. Rayon Sport Bruno Ferry mu kiganiro ajyanye n'itangazamakuru nakibagejejeho ibiganiro byatambutse. Uyavuze ko bwe kubaka equipe ari urugendo rukomeye, ariko gutsinda umukino umwe ku rundi ari byo bifasha kubaka equipe neza. Anavuga ko kuba Rayon Sport yatangiye nabi atari ikibazo, kubera ko urebye amanota arimo n'ikipe ya mbere si kure cyane kuba atavamo, ahubwo abakinnyi bagomba kumva icyo bagomba gukora, icyo abasaba. Bimwe mu byo abasaba bagomba kubikurikiza 5 kuri 5. Anavuga ko bwe we yatanze kondisiyo nyinshi cyangwa atanga amategeko abakinnyi bo bagomba kugenderaho. Bruno Ferry umufaransa imyaka 58 utoza ikipe ya Rayon Sport, watoje amakipe akomeye, yatoje Azam, atoza Vita Club, muri akarere aramenyereye. Byavugwa kenshi uyu mutoza ni umutoza w'igitsure, ni umutoza ukoresha. Avuga ko imikinire ye ari ukudefanda unataka. Avuga ko umukinnyi cyangwa se umukinnyi we udafite igihana cyagomba gukora. Bamubajije ku bya Faringanye ku itariki 18 z'ukwezi kwa 11/2025 bari bavuze ko yagarutse. Yavuze ko ibyo ngibyo atabizi kandi azakoresha ikipe ihari. Bivuze ko Faringanye naza zakira, ariko natanaza nta gikuba cyacitse mu ikipe ya Rayon Sport. We ni ku giteke avuga ko buri mukinnyi wese yamuha amahirwe akagerageza kuba yakora. Komisiyo ya tekinike iri mu kazi. Abareyo cyangwa se abakunzi ba Rayon Sport bari kwishimira iyi komisiyo ya tekinike irimonde. Usibye kubiri kumwe n'umuvugizi wa Rayon Sport Gakwaya Olivier, ariko iri kumwe na Muhirwa Prosper, Gatinya Chance Denis, Kamare Gustave, Murangwa Eugene, Amir Jean Paul, Dr. Uwiragiye François Xavier, Uwimana François Xavier, amen. Aba ni bari gufasha Rayon Sport kwitwara neza. Imigurire ya Rayon Sport bamwe bati yabuza bihemba, none iri gusinyisha, ariko ni ibisanzwe kuri derby cyangwa se ku bakinnyi, ni ibisanzwe kubavuga. Ntabwo bagomba kuvugana neza kugeza derby baye. Mr. Coach, your second game 4 points out of 6 and your first win in Rayon Sport. How was the game? No, I think it was better, much more better than the last game. But it's normal because when you have only 5 days to prepare your team, you cannot change everything in 5 days. Now with more work, you can see a little bit the difference. It's not exactly what I want, but it will come. And but congratulations to the players because they work hard today. They play better, much more better. So congratulations to them, and I hope now it's the beginning of something. Coach, la dernière fois vous étiez concerné par l'attitude, oui. Le mental. Oui. Est-ce que vous avez remarqué un changement au cours du match, oui. Des gens qui veulent travailler, qui veulent sur... Oui, absolument. Mais le changement, on l'a vu aussi au quotidien, c'est-à-dire dans les séances d'entraînement. On voit que les mentalités évoluent, les gens commencent à comprendre exactement ce qu'on leur demande, mais aussi ce qu'est le haut niveau et ses exigences. C'est pour ça que je parle de quotidien, je parle d'exigence, je parle de travail, parce que c'est la clé du succès en fait. C'est les étapes que vous ne pouvez pas passer pour réussir. Léo. Coach, dans le monde qui bouge, vous avez fait un changement remarquable. Est-ce que c'est la façon de gérer le joueur, c'est la façon de maintenir le match de derby contre APR, c'est la façon de donner le temps à tous les joueurs
qu'est-ce qui vous a fait de changer comme vous l'avez fait? Et oui, il y a un petit peu de tout ce que vous venez de me dire là. Il y avait un changement parce qu'il y avait un état physique d'un joueur qui était un peu compliqué, mais il y a aussi effectivement ce que vous venez de dire, de concerner le plus de joueurs possible, et puis effectivement d'avoir en perspective aussi ce match de APR, même si c'était pas notre objectif principal, bien évidemment ce soir. Notre objectif principal était de gagner le match, de prendre 3 points, redonner le sourire à nos supporters parce qu'on sait qu'ils étaient un petit peu en pénitence ces derniers temps. Voilà, donc ça c'est chose faite. On va savourer ce moment-là et dès demain on va se remettre au travail parce que on a un très gros match qui nous attend samedi prochain, que tout le monde attend. Donc on se doit d'être à la hauteur pour cet événement. Merci coach, comment vous allez préparer son premier sport professionnel? Alors, il y aura 2 aspects. Il va y avoir l'aspect terrain, c'est-à-dire le jeu, ce qu'on va devoir faire, mais de façon très précise et beaucoup plus détaillée que ce qu'on a